ahora mutsariste parero semvuge ngo wa mwana ariko nta nubwo byakurakaza mvuze ngo wa mwana we kuko ngana n'abana banje ntago nari ngendereye gushwana nawe mu kiganiro nta nubwo nakubwiye ngo icaraho ngaho kugira ngo nkwibikire nze kugutuka ntago ari byo ngo ngutonganye ngo ngire gute hoya ahubwo hari umwuka umaze iminsi w'ibintu ngo bya umupolisi n'umusirikare bashwanye baratongana baratukana bombi yewe nanavuga yenda ngo umwe nigeze kumuvugisha uriya wo kukandoye nigeze kuvugana nawe kera haciye iminsi sinzi nibyo twavugaga ariko bidafite ikintu na kimwe byangije uwo makanzu we nta rubuga mpuriraho nawe sindamuvugisha ntaramvugisha ntahaye ntaneke yewe n'ibiganiro yatanze ntago nabyumvise byose kuko numvaga ari inkuru nsanzwe nzi zizamura umujinya gusa urumva rero hari ntabwo nari nkubwiye ngo umbwire ku by'ibugande nshaka ko ujya kumbwira uko umupolisi n'umusirikare batukanye ntabwo aricyo nashakaga nagira ngo nivugire twivugire ku mpamvu ki abantu babyira ibyo bapfuye bagashyiramo grex nicyo cyonyine wari kunsubiza kandi warutangiye neza utangiye kumbwira uti mfite jene yanjye nzi kwivugira nubwo abavuze batabaje bantabarije nanjye ariko nari kwisubiriza nuko nahuye n'uburwayi sibyo ntago rero ari wowe watumye ibibazo bivuka ahubwo abashakaga ko ngo nkureke ukambwira tugaca urubanza mbese rw'umupolisi n'umusirikare tukumva ko umusirikare yatutse umupolisi hanyuma akamutuka generali ku buryo abahutu bose biyumvamo sorry rero icyo nicyo numvaga nshaka ko kiva mu nzira cy'uko grex yinjiye muri ibyo bintu tukabigaya tukabiseka tukabyamagana kuko twari mu myigaragambyo bikarangirira aho ngaho ariko harimo abantu bafite umujinya barakaye already bafashe uruhande rw'umupolisi polisi watutswe mu izina ry'abahutu bose atutswe n'umusirikare babanye muri FPR barabanyemo igihe kimwe ariko bombi babaye muri FPR sinzi uwabayemo mbere sinzi uwabayemo nyuma ariko njyewe iyo ngiye kuvuga abapolisi n'abasirikare bo mu Rwanda bombi ngiye mbafata kimwe ubwo rero ababifashe nabi bakumva nabujije bifatira umusirikare ku gahanga bagashyigikira umupolisi ubwo babifashe uko babyumvaga cyangwa yenda n'indyo utaratanze point neza ngo bumve icyo nshaka kuvuga numvaga nta muntu ukwiriye kwivanga muri iriya ntambara kuko hano dufite ibindi turwana nabyo turarwana na Kigali niduhindukiza rero imiheto yacu tukarasana ntabwo tuzaba turimo gukora bizima njye nuko numva nabibonye naho bavuze ko ngo nakubwiye ngo wicare hariya ngo kugira ngo nze kukwibasira oya barambeseye ntabwo aricyo nari ngendereye nagira ngo tubyamagane nk'uko twamagana abumva ibyavugiwe kuri nawe birakureba bagahita babigira ibya grex bakabigira ibya padiri bajya gukora ikiganiro aho gushyiraho ifoto y'uwabivuze bagashyiraho iya padiri n'ibyo nashakaga ko twamagana nk'uko bisanzwe mu myigaragambyo ntabwo rwose nari ngendereye gutongana nta nubwo nari ngendereye kukwibasira uri umwana ntapfa kurwana nawe mu by'ukuri no muri politiki ntabwo narwana nawe ntabwo ari uko byari bimeze numva ari uko nguko simbizi wansabye ko nzabisobanura nkaza tugakorana ikiganiro ariko umwanya ntawo mfite turimo kwakira abashyitsi turimo kwitegura grex convention ndumva byubyumva ubwo wenda aho nzabonekera tuzaganira sawe ugira umunsi mwiza.